Maximed, link up with the world. Ikaze wowe inshuti mukunzi w'ikiganiro amagara mazima kuri Maximed TV. Tuguhaye ikaze nanone muri iki kiganiro nkuko mumaze kubimenyera. Ni ibiganiro tugira kuwa kabiri ndetse no kuwa gatanu, aho bigira insanganyamatsiko yitwa amagara mazima nibwo butunzi. Niyo nyito y'ikiganiro, ariko kandi tukagira n'insanganyamatsiko ya buri munsi. Ntekereza ko mumaze kubimenyera. Ibi biganiro byacu ni ibiganiro bifite umwihariko wo gutuma ubuzima bw'abadukurikira, bw'abakunzi bacu buba bwiza, buhindura imibereho. Rero niba usanzwe udukurikira, ndatekereza ko wowe uzi agaciro k'ibi biganiro. Niba ari ubwa mbere udukurikiye, ndagusaba ko wazajya ukurikira ibiganiro, wakwandikamo ngo amagara mazima nibwo butunzi. Uzahita ubona kuri Maximed TV ibiganiro bitangwa n'inzobere mu by'ubuzima, Nsabimana Sylvestre, aho rero mbagezaho ibintu bitandukanye. Muri uyu mwanya rero nshuti bavandimwe, ndagira ngo mbibutse ko ubushize twagiye tuganira ibintu bigiye bitandukana. Tumaze gukora ibiganiro bitatu, iki kikaba ari icya kane. Icya mbere twahereyeho cyari gifite insanganyamatsiko yavugaga ngo guhangayika, inkuruzi y'indwara nyinshi. Reka nkusabe, niba utarigeze ureba icyo kiganiro, cyari ikiganiro buri muntu wese akeneye kumva. Niba rero utarigeze ukireba, ndagusaba yuko icyo kiganiro wagishyiramo ukacyumva ntikigucike, aho cyakurikiwe n'ikiganiro nacyo cyavugaga ku ndwara ya diyabete, kandi indwara ya diyabete yaje gukurikirwa n'indwara y'umuvuduko w'amaraso. Ibyo ni ibintu twabonye, tubona n'uburyo izo ndwara twazirinda, tubona n'uburyo mu by'ukuri twagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ubuzima bwacu tububungabunge, tubusigasire. Ahazaza hawe hashingiye ku buryo ubungabunga neza ubuzima bwawe, uburyo ufata neza imibereho yawe, uba uri gutegura amasaziro. Niba uri umusore ukaba ukoresha ibiyobyabwenge, urimo urangiza future yawe, urimo urica ahazaza hawe. Abazagukomokaho bazakomoka mu maraso arimo ibiyobyabwenge, bavuka burya batuzuye neza. Nshuti, niba warabaswe nabyo, urimo uriyica. Tangira wumve ko ubuzima bwawe buruta agaciro kuruta icyo wakwita iraha ry'akanya gato ry'uyu munsi. Ugenda ugabanya ariko ufite intego yo kuzabireka burundu, kuko twamaze kubona ko mu biganiro byacu kuri buri ndwara twagiye tuganiraho, ibiyobyabwenge bigenda bigaruka. N'uyu munsi mu kiganiro tugiye kugirana, n'ubundi turaza kubigarukaho. Muzasanga ko ibiyobyabwenge, drugs, zigira uruhare runini mu kwangiza ubuzima bwa mwene muntu. Niyo mpamvu nshuti, niba wiha agaciro, niba wumva wowe w'uyu munsi wifuza kubaho mu gihe kirambye kandi ufite ubuzima bwiza, kurikira ibi biganiro tuguha, kandi wite ku mabwiriza tukugiramo inama yo gukurikiza, kuko nta mpamvu z'iterabwoba, ntabwo turi kugukurura tukuvuga ngo uze aha ngaha ujye uduha ibi, oya. Ntabwo ari idini ngo turi gushaka amaturo, oya. Ntabwo ari ukuguhamagara ngo ubireke tubyitwarire tubicuranwe ku isoko, oya. Ni ukugira ngo ubuzima bwawe bw'ahazaza ubwubake neza. Uyu mwanya rero, nk'uko mubimenyereye mu biganiro byacu, n'ubundi tugiye gukomeza tuganira, aho tugiye kureba ikibazo gikunze kugaragara hafi y'abadukurikiye bose bakaba baragizweho
ingaruka n'iki kibazo cyangwa se baragezweho nacyo. Tugiye kuganira ku ndwara y'umutwe. Umutwe, nubwo mvuze ngo ku ndwara y'umutwe, akenshi njya nkunda kuvuga ngo umutwe ntabwo ari indwara. Ni indwara kuko uraryana, ni indwara kuko urakubabaza ukawumva ukanabwira umuntu uti ndwaye umutwe, ariko impamvu mvuze ngo akenshi umutwe ntabwo ngiye mwita indwara, ni uko ibihe byinshi umutwe uza ari ingaruka y'ibindi bibazo biri muri wowe. Umutwe akenshi uza ari igisubizo cy'ibyabanje kubaho mbere y'uko uwo mutwe uza. Niyo mpamvu nukurikira neza iki kiganiro uraza gusanga ko umutwe wawirinda. Hari abantu bagira umutwe uhoraho, bibaho, wowe rwose baba wabaye indwara, chronic headache, ariko nanone uba ufite ibyawuteye, uko byagiye bikurikirana kugeza ku munsi uwo mutwe noneho wumva ko wanze gukira, n'abaganga bakagera ubwo bakubwira bati rwose n'imiti uzayihorere kubera ko hari ikiwutera cyihishe inyuma, wenda kizwi cyangwa kitanazwi. Umutwe rero akenshi ntabwo ndi buvuge ngo ibimenyetso by'umutwe, kuko waba atarawurwara simbizi, ni bake, kereka hari abana bato. Ntabwo nibwira ko umuntu yageze imyaka 20 atararwara umutwe. Ariko nanone umutwe akenshi abantu bawurwara hari igihe ushobora gukizwa nuko baruhutse. Niba rero umutwe ukijijwe nuko waruhutse ukaryama ukaruhuka, biba bisobanuye ko wa mutwe wawe n'ubundi cyawuteye gifitanye isano nuko wishe ihame ryo kuruhuka. Nshatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga yuko umutwe uza ari igisubizo cy'uko warengereye. Umubiri ntabwo ari robo. Umubiri ntabwo ari imodoka ushobora kuvuga ngo ngiye kuyitwara amasaha 28, nayo harabigera ikagusaba ko uruhuka kugira ngo ibashe guhora, ibasha gushyuha. Ntabwo umubiri ari igikoresho kidafite amabwiriza kigenderaho. Umubiri Imana niyo yawuremye, iwuha gahunda. Iyo gahunda rero mu kiganiro cy'ubushize hari ijambo nakoresheje ndavuga ngo burya abatabizi bishwa no kutabimenya. Niho yo mpamvu Maximed TV yarebye kuri ravuga ati mu biganiro tugeza ku bantu bacu, ku bakunzi bacu, dukeneye ko bagira amagara mazima. Dukeneye ko ahazaza habo bahabungabunga, ariko bazi uburyo bagomba kuhabungabunga. Kubw'ibyo reka dushyireho iri shuri ryigisha ubuzima, abantu bamenye ngo iki nakirinda, iki nakirinda, iki nagikoresha kikamfasha ibi, kikamfasha ibi. Niba rero uri umuntu ukunda ibiganiro bya Maximed TV, ariko ukavuga ngo ibiganiro by'ubuzima simbikunda, ukwiye kubikunda. Ntabwo ari kubw'imbaraga, ahubwo ni kubwo kwigirira neza wowe ubwawe. Rero muvandimwe, reka ngusabe ikintu kimwe. Ibi biganiro ukwiye kujya ubikurikira kugeza igihe tuzasoreza. Ubuzima ni burebure cyane, ntabwo nzi ngo tuzasoza ryari. Kugeza igihe Maximed TV izavuga ati muganga turabona ibiganiro wenda abantu bacu barabirambiwe, cyangwa se turabona ibyo wigishije abantu barabimenye, ibyo kwigisha birarangiye, reka dusoreza aho ngaho. Ariko niba ubuzima ari ikintu cyagutse, tuzagera nubwo twiga uburyo dushobora kurya ibyo kurya byemewe, ibyo kurya biboneye, ibyo kurya byubaka umubiri, ibyo kurya biwuvura bikawukiza mu gihe warwaye cyangwa se utarwaye, biwurinda indwara. Ibyo byose tuzagenda tubireba. Hanyuma nari ndi kwivugira ku mutwe ko hari igihe umutwe uza ukakizwa nuko uryamye ukaruhuka. Ndavuga ngo bawishi ihame ryo kuruhuka. Iryo hame ryo kuruhuka rero rivuga iki? Nzagenda ndigarukaho kuko nzi neza yuko sosiyete
nari ngiye kuvuga sosiyete nyarwanda ariko oya, sosiyete y'ikiremwa muntu aho iva ikagera, waba mu Rwanda, waba muri diaspora, aho uri hose, ikibazo cyo kutaruhuka kirimbuye imbaga nyamwinshi. OMS mu mwaka w'ibihumbi 2005 yatangaje ko indwara ku gipimo byibuze cya 80% zifata sosiyete y'abatuye isi zikomoka kuri stress. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko umubiri w'umuntu wemerewe kumara amasaha runaka ukora, ukemererwa no kumara amasaha runaka uruhuka, nibwo ubuzima bugenda neza. Bivuze iki nanone? Bivuze ko ya masaha yo gukora aragenwe. Imana yaduhaye uyu mubiri, igena nuko ugomba kubaho. Niyo mpamvu gukora no kuruhuka byombi bifite agaciro. Kudakora ni ikibazo, no kutaruhuka ni ikindi kibazo. No kuvuga ngo amasaha byibuze umuntu yemerewe kumara mu kazi ni amasaha 15. Ariko iyo mvuze ngo kumara mu kazi bivuze iki? Munyumve neza, abakozi mukora akazi k'amaboko na akazi n'ubwonko bugomba kumara mu kazi amasaha 15. Ntabwo ari umubiri wose muri rusange uri mu kazi, kuko niyo uri kurya uri mu kazi, niyo uryamye uri kuganira uri mu kazi, kuko ubwonko bwawe buri mu kazi ko kuguha ibyo uri buze kuvuga. Rero ya masaha 15 kugeza kuri 16 ni amasaha ubwonko butemerewe kurenza bukora. Ahangaha wakwibaza ngo mbese ubwonko butangira akazi sangahe kandi bugasoza sangahe? Reka dufate urugero ko wenda ukanguka saa 11. Ugikanguka ako kanya imigambi yawe, imishinga yawe, ibyo wapanze byose, ibyo uri bwerekezemo byose umunsi wose bihita byinjira mu ntekerezo zawe. Tayari akazi karatangiye. Noneho ako kazi gatangiye karaza gusozanya n'igihe uraba umaze gusinzira, warangije gusenga niba uryamusenze, warangije kuganira niba wari waganiraga, warangije kumva ibyo wumvaga barimo bavuga ntiwumve, ubwonko bugiye butacyumva. Aho niho ubwonko buba buvuye mu kazi. Ibi bisobanuye ko rero iyo periode hagati y'igihe wakangukiye n'igihe uraza gusinzirira igomba kubireshya nibura maximum n'amasaha 16. Uyu muntu ubaho gutya abaho mu buzima bwiza buzira stress, kandi ubuzima bunazira indwara, kuko za ndwara zose zikururwa na stress aba yazirengagije. Uyu muntu aba afite umubiri ufite imikorere myiza, hormone ze zigenda neza, organe ze zikora neza, ibintu byose bimeze neza. Uyu muntu iyo abigeretseho kurya neza, tuzabigisha kurya neza icyo bisobanura. Uyu muntu akabigerekaho gutekereza neza, uyu muntu akabigerekaho kwizera Imana no kwirinda guhangayika. Uyu muntu abaho mu buzima bumeze nk'uko Imana yari yateganyije ko tubaho. Rero nshuti zanjye, sosiyete tubayemo muri iyi myaka idusaba gukora cyane. Iyo ni sosiyete, ntabwo ari Imana yaremye umubiri. Sosiyete turimo idusaba gutekereza dukoresheje imbaraga z'umurengera. Iyo rero tuvuze ubundi gukoresha ubwonko muri ya masaha nanone navuze 15 kugeza kuri 16, nabwo dushyiramo akantu kitwa biterwa. Iyi biterwa kuki nyivuze? Niba uri umuntu usanzwe utekereza mu buryo buri normale, nigeze mbivugaho nanone mu gihe navugaga ku kijyanye no guhangayika, kandi nzabigarukaho nanone ningaruka ku by'ubwonko, ntuzabirambirwe kubyumva kuko ukeneye kubimenya cyane.
niba rero usanzwe wenda reka tuvuge wikorera akazi gasanzwe katarimo ibibazo bisanzwe, wenda uri umushoferi witwarira imodoka uragenda ukagaruka, cyangwa se wenda uri umucuruzi abakiriya bawe baraza ukabahereza isaha zikagera ugafunga ugataha, cyangwa se n'ibindi n'akandi kazi ukora. Iyo rero bibaye ngombwa ko habaho impamvu runaka idasanzwe ituma wakira amakuru agukura umutima, igatuma wakira amakuru akubabaza hahandi umubabaro ukugera ku mutima ukumva birakurangije, icyo gihe ubwonko bwawe imbaraga busanzwe bukoresha ku munsi buzikuba kenshi. Kadufata urugero wenda rwumvikana, wari uri aho uratuje urimo uraganira, urimo urumva ikiganiro kuri Maximed TV cy'ubuzima, cyangwa uri kumva indi nkuru ikunejeje, telefone yawe iraguhamagaye, urayitabye, barakubwiye bati umugore wawe, umugabo wawe se, umwana wawe, papa wawe, mama wawe se, sheri wawe se akoze accident immortel, accident grave, accident mbi cyane. Ndagira ngo use n'uwimagine icyo kintu mu minota 30 iri bukurikireho utarabona andi makuru kuri wa muntu wawe wa hafi wakundaga cyane urukundo rwinshi. Ubwonko bwawe nta kindi buri gutekereza usibye ko bugiye kumubura. Uri gutekereza ko agiye gupfa, uri gutekereza hari ko acitse ingingo, uri gutekereza barakubwiye bati nabo bari kumwe barashize, bati nakuka kagihumeka gake kagitera, ariko ambulance iramutwaye kwa muganga, nyaruka umusange kwa Kiruse yashika cyangwa Kanombe cyangwa n'ahandi. Muri ya minota 30 gusa, reka dufate minota 30, bakaguhamagara bati burya ntabwo yakomeretse nuko gusa yagize ihungabana, barasuzumye basanze nta kibazo yagize, ubu aranatashya agiye mu rugo. Mu minota 30 ibintu waba utekereje muri ya minota 30 bizakenera imbaraga z'umurengera ziruta izo wari gutekereza kuva mu gitondo kugeza nimugoroba utekereza ibintu biri normal bisanzwe. Bivuze iki rero? Bivuze ko niba hari gihuye n'inkuru mbi, hari gihuye n'uburakari bukabije, hari gihuye n'ibigukura umutima bikabije, ntabwo ukeneye kurindira ya masaha 15 ko ashira ngo ubone kujya kuryama, ubone kuruhuka. Ukeneye kujya kuruhuka immediately nyuma yuko uhura n'icyo kibazo kigukura umutima, kikubangamiye, kikubabaje, kiguteye ubwoba, kikubabaje cyane. Sinzi niba munyumvishe neza. Uzasanga umuntu wumvise inkuru nk'izi mu minota mike yahita arwara umutwe kubera imbaraga yakoresheje mu gutekereza bya bintu. Ni muri ubwo buryo rero dukeneye kuruhuka, dukeneye kwita ku buzima bwacu, turuhuka amasaha akwiye, ku mugabo amake na 7 kugeza ku 8, ku mugore amake ni 8 kugeza ku 9. Ntabwo twemerewe kuruhuka amasaha angana, kuko ubwonko bw'umugabo n'ubwonko bw'umugore ntabwo butekereza mu buryo bungana. Ushobora kumbaza ngo mbese kubera icyo uvuze gutyo, ngo none se umugore n'umugabo baratandukanye? Yego, turatandukanye. Na Bibiliya iravuga ngo abagore ni inzabya zoroshye, ariko kuba ari inzabya zoroshye mu nyumve neza suko badafite icyo bashoboye. Ahubwo abagore bo iyo batekereje iki, bagitekereza mu mbaraga nyinshi cyane. Izo mbaraga nyinshi bakoresha imbaraga nyinshi mu gutekereza ikintu gito, noneho bagahita banagera no ku mwanzuro, ariko byabatwaye imbaraga zirenze z'abagabo bakoresha mu gutekereza. Wenda urugero, niba unkurikiye uri umugabo uri kumwe n'umugore wawe, tekereza iyo mu muryango mugize ikibazo runaka, ese icyo kintu mu cyakira kimwe. Reka tuvuge ko umuturanyi wanyu aje mu rugo rwanyu akaza agatongana, ese ukuntu umugabo bimukora, uko bimwangiza, bibasha kugera ku rwego rw'uburyo umugore bimwangizamo? Ntabwo ari byo, kuko umugore we akora analize
akajya kure cyane akibaza ngo ni ukubera iki uyu muturanyi adushakaho iki, akabizamura akabigira binini kugeza bikuyemo n'impamvu umugabo atashobora we no gutekereza, kugeza ubwo rwose ashobora no kubiremamo urwango atazigera atanga n'imbabazi. Ibyo rero bivuze ngo abagore niko baremye mu buryo bo batekereza ibintu bagakora analize bakajya kure, kandi analize zabo ni nziza turazikeneye, ariko dukeneye ko bajya baruhuka byibuze amasaha 8 kugeza ku 9, kuko mukoresha imbaraga nyinshi mu gutekereza. Kandi usibye n'icyo, umugore atekereza ibintu bisanzwe byo mu kazi arimo ka buri munsi gatunze umuryango, akongera agatekereza ibyo mu rugo, iby'abana kuruta uko umugabo abitekereza, ibyo mu gikoni, ibyo mu bakozi bo mu rugo, ibintu bitandukanye. Murabyumva namwe rero. Ayo niyo masaha yo kuruhuka nababwiraga, mujye muyubahiriza, mwihangane, muzagira ubuzima bwiza. Umutwe reka nikomereze, reka mvuge ibiki bitera umutwe. Nanone ibindi mu bitera umutwe nari maze kuvuga umunaniro ukabije cyangwa se stress cyangwa se fatigue, ariko hari no kuba haryo nababwiye kitwa stress emotionnel, emotional stress. Ni kwa kundi ubana n'ibintu bigustressa. Reka dufute urugero, ubana n'umugabo, ubana n'umugore, aguca inyuma nturabimubwira ariko kurwana nabyo, ariko amakuru urayafite nturamufata, urashaka kuzamufata, uraryama ntusinzira, cyangwa se arakubeshya ariko ukabibona. Ayo manyanga yose, iyo stress ubana nayo ikubuza gusinzira, yo irangiza cyane, byanga bikunze. Mu byo yangiza ya affectinga n'umutwe, ariko ka affectinga n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukana. Rero hari ibyo twita food allergy cyangwa se environmental allergy, cyangwa se allergy ikomoka mu bidukikije cyangwa se ikomoka mu byo turya. Iyo nayo ibasha kudutera uburwayi bw'umutwe. Hari indwara rero, hari urutonde rw'indwara zitera umutwe. Ubushize twavuze kuri hypertension itera umutwe, hari indwara nka sinusite zitera umutwe, hari ukurwara angine bitera umutwe, hari indwara z'ubwonko runaka zitera umutwe. Izo zose, hari indwara nk'indwara y'amaso, indwara z'amaso zitera umutwe. Ibyo ni ibintu bitera umutwe bigiye bitandukana, ariko byose ugomba kumenya ngo koze yo kurwara umutwe kwanjye ni iyihe, ukayimenya. Kuko nutayimenya, umutwe uzahora ukurya uvuga ngo ngiye ni umutwe nkamira paracetamol bikarangira, ariko nyamara cya kibazo cyo kiri gukura, cya kindi yakoze irimo irakura. Inshuti zanjye rero, abantu bakunda gukoresha alcohol, abantu bakunda gukoresha caffeine, burya kurwara umutwe urimo urabihembera, urimo urabyikururira. Ntabwo rero wakira umutwe cyangwa se n'izindi ibindi biyobyabwenge runaka, nabyo biri mu bintu bizatuma uhora urwaye umutwe. Hari ukuba nanone isukari yabaye nkeya mu maraso, low blood sugar level. Iyi sukari ibaye nkeya mu maraso, nabwo n'ubundi bigutera kumva urwaye umutwe. Hari no kugira ibyo twita imisemburo yo mu mubiri idakwirakwijwe neza aho ikwiye kugezwa, nibyo twita hormone imbalance cyangwa se déséquilibre hormonal. No kuvuga iki? No kuvuga ngo iyo aya ma hormone atari kugera neza akwiye kujya, bitewe nuko imvubura zishinzwe kuzikora nazo zidafite wenda imikorere myiza, hari n'ubundi bitera anomali mu mubiri, bitera imikorere mibi y'umubiri, noneho bigatuma umubiri ukora mu buryo butari bwiza. Ingaruka rero bikaba n'ubundi kurwara umutwe. Hari ikindi nanone, abantu bagira ibibazo mu rwungano rw'igogora. Niba urwara igifu, niba ugira constipation iri chronique, impatwe idakira, niba ugira ibibazo bya digestion, by'igogora, bya digestion, uri umukandida wo kurwara umutwe. Umutwe rero ni ukuvuga ngo uturuka ku mpamvu nyinshi zigiye zitandukana.
noneho hari n'icyo twita nutritional deficiency, ni ukuvuga ngo hari ibintu runaka byo mu mirire bishobora gutuma urwara umutwe. Urugero, kubura zimwe muri za vitamine zo mu bwoko bwa B. Izi vitamine nka B6 ndetse nko kubura ibyo twita essential fatty acids. Muri zo harimo iyo twita omega 3, omega 6 na omega 9. Izi iyo zibuze, iyo zibaye nkeya, n'ubundi ugira ikibazo cyo kurwara umutwe. Inshuti zanjye rero, bavandimwe nkunda, ibi biganiro tubitanga kugira ngo wowe udukurikira ugira amagara mazima. Ntabwo tubitanga kugira ngo ubyumve gusa nk'inkuru yo mu kinyamakuru wasoma ibyabereye mu Budage cyangwa mu Bwongereza cyangwa mu Bufaransa cyangwa muri Amerika. Oya, tubitanga kugira ngo ubimenye, nurangiza ufate n'icyemezo ubikurikire nibwo uzaba wubatse umugambi wacu wo kukugezaho ibi biganiro. Reka rero wenda mbere yuko nsoza ntanga inama ya mbere, niba urwara umutwe, sanga abaganga bagusuzume bamenye ngo cause, isoko cyangwa intandaro yo kurwara umutwe kwawe ni iyihe. Umutwe uravurwa ugakira, kuko iyo tuvuye cause, niba barakuvuye bakabura impamvu zigutera umutwe, uzagana ikigo Health is Wealth Complementary Therapies Clinic. Abantu bose barwaye indwara zigaragara ko zabuze kandi bazirwaye, iyo baganye iki kigo barafashwa, kuko muri iki kigo dukoresha uburyo buri scientifique ariko buri naturel. Sinzi niba munyumvishe neza. Dukoresha uburyo buri scientifique ariko buri naturel, aho muri consultation yacu dukora dushingiye ku miterere y'uko umubiri uteye. Umubiri rero uteye mu buryo buri gace kose gafite neri zikavamo zikaza zigahurira hariya hasi mu birenge. Iyo zigeze aho mu birenge niho noneho tugenda dupima, tukavuga ngo dushingiye kuri izi neri naho zikomoka. Nibyo bita reflexology. Ngiye ndi professional reflexologist, ndi ku international level, niyo domaine yanjye. Nubwo twagize ingorane iyi mvugo reflexology hano mu Rwanda abantu babyivanzemo, reka mvuge ngo baratuvangiye. Hajemo abantu benshi, hazamo ba gakondo, hazamo abantu batabyize, hari n'uwigeze kuvuga ngo n'impumyi yabikora. Ntabwo ari byo. Reflexology yangije abantu benshi kubera ko ikorwa n'abantu batayizi, igira ibyo twita contraindications. Contraindication, hari abantu bayemerewe, hari n'abatayemerewe, ariko bitewe n'ibibazo runaka bafite. Ntabwo ibibazo byose yabikoraho, kuko hari ibibazo runaka ushobora kuvuga ngo ibi byo ntabwo uri bubikorerwe mu gihe runaka, cyangwa se hari abanzi ibi habone gukorwa ibi. Ariko ibyo ni ibisabwa gukorwa na professional reflexologist. Ubwo ako nari nkavuze kuko nzi ko abantu bayifiteho amakuru atariyo, ariko jewe bababwira ibi niba ari ibintu biri muri domaine yanjye, akaba ari ibintu nize nkabyiga imyaka itari mikeya, nkaba mbizi neza, nzi ko icyo nkora ya manere aho ava muri cya gice ndayasuzuma, nkavuga ngo hari igice bitagenda neza, ngomba gukora abasirikare nkabohereza mu iki gice, nkaho gihuza n'iki ngiki bitewe n'icyo anatomy imbwira, noneho nkongera nkakosora wa mubiri. Niyo mpamvu tumaze imyaka itari mikeya tubwira abantu ko niba banakubwiye yuko wajya kwivuza mu Buhinde byananiranye, icyaba cyiza nakugira inama yo kubanza kugerageza kuza mu kigo Health is Wealth Complementary Therapies Clinic, kiri ku Gisozi, uciye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Gisozi, ugakatira bita ku gasoko ka Ruhango, aho ngaho mu metero nka 400, ni ku muhanda 685, mu metero 300 haruguru y'umuhanda ku ipoto ya 4 y'amashanyarazi. Aho ngaho niho hari icyo kigo kivuriro. Reka nsabe cameraman aze kuza kukibereka, hanyuma
izi ndwara niba barazikubuzemo, hari abantu baba barwaye indwara rwose bagasuzuma bikananirana bikabura, ariko twe kuko dukoresha manere, ya manere ahantu akomoka niyo atwereka ibibazo uko bihagaze, tukamenya ngo iyi parti y'umubiri cyangwa se aha n'aha ntabwo wenda bigerayo muri ubu buryo ubu n'ubu. Rero dushobora kuvura dukoresheje imirire, dushobora kuvura dukoresheje izi za reflexology, kimwe nuko dushobora gukoresha n'amamashini tugatunganya ubuzima bwawe, sibyo? Ni muri ubwo buryo nababwiye ko nka diabete ubundi birazwi kutavurwa, ariko niba dukosoye pancreas tukayoherezamo ba basirikare b'umubiri igasubirana ubushobozi bwo kwikorera insuline, biratungana. Umuntu wese ugifatwa na diabete, nibura diabete iri munsi ya 500 kugeza kuri 500, tumuha iminsi 30 kuri iyo diabete ikize, mu gihe atari umuntu usanzwe ku miti. Abasanzwe ku miti byo iyo periode yo kuvurwa iriyongera bitewe n'imyaka nanone amaze, kandi uyu muntu yaje akubahiriza amabwiriza bigenda neza. Reka rero mbifurize gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro byacu, mbamenyesha yuko ibi biganiro byacu ari akagaruka. Kubashaka rero kuduhamagara bakeneye ko twabafasha barwaye kuri izi ndwara, kuko niba tubafasha mu kuzirinda tugomba no kubafasha kuzibavura babandi zagezeho, ni 0782 300 682 0782 300 ushobora guhagarika gatoya kuri kureba kiganiro kuri televiziyo kuri YouTube, ugahagarika izo nimero ukazandika neza, cyangwa se 0782 30 64 57, iyo niyo nimero nanone wagishirizaho inama. Reka rero tubabwire yuko ibiganiro byacu ari akagaruka, tuzajya tubikora kuwa 2 no kuwa 5, ariko Maximed TV ku yindi minsi izakomeza ibagezeho ibiganiro byanyu, ibiganiro byiza iba yabateguriye. Ahasigaye mbifurije amahoro y'Imana, mugubwe neza.